haha ndi bavugaga Brazil ngo mukobwa ungana kuri ya buri azabone kanzu yuko kwizamujyamo ariko wagiye kuri regime yego da papa mama wowe umukobwa nata unduta cyangwa se tungana cyangwa ashobora kuba nduta uzabone kanzu rekera kubwira abantu b'Imana yuko bagomewe yego kuko kugumirwa k'umuntu ntabwo uzi kugarukiye kuri reka kugenda uvuga abantu b'Imana bavuga nabi Imana nawe ejo yagutungurika mugirira neza reka kubona umukobwa amaze igihe runaka ari inkumi ngo wumve yuko yayogoje abagabo hoye Imana irimo kumana ese utekereza yuko kuba Imana iguhaye umugabo ari igihembo Nagi guhembye. Uko witwaye neza se. Tukiri mwisi dufasha igihe mu ntambara. Yego. Hari manu bavuze yuko wagumiwe ngo kubera ibyaha byinshi ukora ariko nanone nigeze kubikubwiraho ariko nono ukabikorana n'abakozi b'Imana. Ati uriya mukobwa ntashobora kuzashaka kubera ibyaha Imana yangura umwe ukajya gukorana n'abakozi b'Imana. Nay ibyo bintu wowe byaba byarakugezeho ukabyumva ese niba warabyumvishije wabyakiriye gute nk'umukobwa uririmbira Imana none uriya musore mwahuye mute mwamenyanye gute niki cyatumye umwemera umurutisha w'abandi bose mwagiye mutandukana no gutatubwiye umubare wa wazuvuga uti mfite ubukwe hari ibintu nzavuga nyuma y'ubukwe uriya musore yaje ati Zaburi nshya bakunze uzo mucyo twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turayifuriza amahoro y'Imana mu bwubwe neza muri Kristo Yesu kandi Imana ikomeze kubagirira neza mu buryo bwose ninge plaisir ntaganzwa ubasuza ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane nkuko muri kumubona rwose ndabizi ko hari abantu bamuzi ariko hari wowe n'abantu batamuzi bitewe nuko abadukurikira ari benshi kandi bagiye bari ahantu hagiye hatandukanye reka tumwakire adusuhuze atwibwire hanyuma tuze kugirana ikiganiro murakoze cyane amazina yanjye nitwa Nice Usanase nkaba ndi umukristo ukaba uri umukristo ukunda Imana Nkunda Imana n'abantu bayo amen uracyari umukobwa uri umudamu bimeze bite ando mukobwa ariko witeguye ko mudamu ako ka ni keza we ayayaya imana ishimwe ko nkwakire rwose umaze kugira koka imana imaze kuguteza koka eskariye nase rero n'umukobwa ukora iki mu nzu y'Imana cyangwa se umenyerewe muwe muri mu w'Imana Murakoze abantu benshi banzi mu kuririmba indirimbo z'Imana ivuga ubutumwa ngira ngo nari narahagaritse ariko banza rigiye kuza yes ati rigiye kuza reka dutangiye dusenga Imana rero izibane natwe hanyuma tuganira kanya katari kanini kandi ndabizi neza ko hari abantu benshi bari buze kwigira mu kiganiro tugiye kugirana cyangwa se uhamya tugiye kugirana Yesu abaho umugisha mwishi data twese uri mwijuru turagushimiye cyane kuko utwemereye kongera kuvuga ibyiza yawe kuvuga urukundo rwawe kuvuga uburyo uri Imana ikiranuka mu byo uvuga n'ibyo ukora nyemera rero uzubane natwe mu izina rya Yesu dushyikire uduye kuvuga kugira neza kwawe dushyikiwe nawe kugira ngo inyama n'amaraso atari byo biza kuvuga kuko bivuze byavuga ibidakwiriye ahubwo umwuka wera w'Imana utuye muri twebwe adushoboze kuvuga ibyo ushaka tubisenze gutyo mu izina rya Yesu amen nice uti ndi umuhanzi cyangwa se ndi umuririmbyi uririmba indirimbo zahimbiwe cyangwa se zaririmbiwe Imana ndagira ngo mbere yuko dutangira tuganira ubanze uturirimbireho du profit uturirimbireho akantu gatoya cyane cyane abantu baba baza ari benshi umvuwa hano we na Yesaya Ndabona Aburahamu amuha icyacumi Uwo mwami w'Isaremu yamaze guhishurwa
ariho ariho wowe ushirikanya yuko Yesu atari wasigaho ariho ariho umurashikama komera ni wewe kwizerwa ariho ariho ni wewe bwenge buzima bwahishwa abanyabwenge ye ni wewe rutare rukomeye rutanga zisani ni wewe mubyeyi utazansiga njenyine umvu umugabane narazwe n'Imana data ariho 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 amen, amen. Wow uti ariho ariho yego aha hari indi ndirimbo rewigeze kuririmba ivuga ngo ntagare oya ntagare ririho oya ntagare ririho babana babara mu bari hehe ko mbona akabo gashobotse ndumvijwi ryuwiteka aha rimbwira ngo dore uributswe amasengesho yawe yose n'ukuri yariutswe ibiganza byariho iminyururu ikimenyimenyi ubu bipfumbase bibiliya wampinduriye amateka rwose biragaragara Aburahamu yizeye Imana abumuntu udasanzwe hoya hoya ntagare ririho no no ndabona ubuzima hoya ntagare ririho nkuzaniye amakuru mashya hoya ntagare ririho amen amen indirimbo ni nziza cyane narayumvise numva harimo message nziza kandi ifatika bitewe n'ibihe nari ndimo kandi ntekereza ko yafashije abantu benshi hanyuma nice ndagira ngo mbere yuko tuganira in deep ubanze utubwire nice ni umukobwa wakijijwe ryari wakiriye agakiza ryari ese wabaga mu buzima bumeze gute mbere yuko ukizwa kugira ngo none tuze kumenya imirimo y'Imana ku buzima bwawe aho yatangiye cyangwa se intangiriro yayo murakoze cyane natangiye by'umurimo w'Imana ku myaka 7 ntangirira hariya mu cyahafi kuri ADEPR ubwo ni naho natangiriye muri Côte Dimanche kuko nari umwana mvayo nkomereza Kacyiru Meridie uwo basigaye bahita Kabare hanyuma niko gukura muri makombo nabigana gutya hanyuma aba ndo mukobwa navuga warezwe n'Imana kuko ari jambo muri bibira rivuga ngo niyo yita ku batagira shinge na rugero irindi ngo ni we se w'impfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi iryo jambo rikunda cyane kuko ari we se w'impfubyi iyo mbigezeho nabivugaho ibintu byinshi kuko mpamya yuko Imana irera umuntu agakura mpamya yuko koko ari wese w'impfubyi yego mu buzima bwose umuntu yaba arimo cyangwa se yabacamo data cyangwa se Imana akubera byose noneho nta nubwo arobanura ku butoni Brezil hari ikintu giherutse kuntangaza cyananshimije nta muntu ndabona w'umumama abamama babiri bahuriye ku mugabo umwe bumvikana reka wenda nshingire hano mu Rwanda cyane cyane ko aricyo gihugu cyanjye ari byo nzi ngo mbone barishimanye mbone birabanejeje bahora iteka urakoze Imana igumugisha bamuke bahora bashondana cyo ni kinyarwanda yego bahora bashondana batumvikana hakavamo n'ibindi bintu bitari byiza ariko nshimira Imana yo ifata twebwe abakobwa abamama abagabo abasore abana bato twese tugakunda Imana yego nidushondane ahubwo tukarushaho gukundana haleluya amena tukarushaho gukundana cyane tukarushaho kugirana ishyaka cyane kandi dukunda twese umugabo umwe ndashimira rero data wa twese uri mu ijuru kariho nasanze abantu bamuke babahuza bamuke babadashondana ahubwo iteka ryose bahora kugira ngo bahora bifurizanya icyiza kuri mugenzi we yego cyagiye turi mu sengero bakunda kuvuga ngo bwira mugenzi wawe ngo tuzabona Imana yego nabyo ibindi byose ukamubwira wumva useka wishimye nta gushondana guhari kandi twese dukunda umugabo umwe Imana ishimwe
Yego. Hanyuma mu yane magambo nice wavuze ngo urashima Imana ko ari Imana igibasha kuba mu mwanya wenda abanahombye kumwanya bagombye kuba mu mwanya bakombye kuba barimo nyine Imana ikaba mu mwanya wabo. Uri umwana wakuze uri mfubyi cyangwa ababyeyi bura bafite? Murakoze cyane nibwo bwa mbere ngiye kubivuga kuri kamera kandi hose nagiye numvaga byari ibanga ku giti cyanjye cyane cyane ko rimwe na rimwe hari igihe umuntu agusuzugurira uko nimba ari wenda ukuvuze cyangwa se akanakubahukira wenda uko agusanze akumva yuko bose ariko bameze ariko sibyo. Ndi umukobwa wakuriye mu buzima bwa gipfubyi utazi se na nyina. Yego. Yasize ndi umwana w'amezi ane. Nari mfite imyaka 11 hagati y'icumi na 11 data nawe ndamubura. Ubwo bari bamaze kusiga nta bandi bavandimwe nabo baba barapfuye hanyuma abari njye usigara ariko papa wanjye akaba yarigeze ashaka undi mudamu. Reka mbivuge muri ubu buryo. Papa wanjye yarashatse abadamu rero yabanje kubyara umwana kwakunda abasore nyine babyara babyara abana bo barapfa hanyuma yaramaje gukizwa aza mu itorero rya ADEPR ata nimba navuga gutamba igitambo abwira Imana ati Mana aho kugira ngo nahise na wapfe reka ari njyewe uzamubanziriza reka mpite nanabwira ababyeyi mwaba mama mwe bamama bacu wenda barimo kunyumva nyine bamama bacu barimo kutwumva babwire nimugapfe kwatura ikintu kuko ikintu cyose mwatuye Imana iracyumva. Ahari mami yaza kuvuga ko nagombaga kuba nawe akaba hari ntekereza cyangwa se nkeka yuko nagakwiye kuba naranyuze mu bitewe n'ibikomere nawe yari afite biba ngombwa yuko wenda avuga gutyo. Imana nawe ibyumva kubi rero aragenda. Papa birumvikana yahise ashaka undi mudamu hanyuma babyara abandi bana ubwo aribo bavandimwe mfite. Ntabwo biba byoroshye kubivuga ariko ndashimira Imana ko yampaye abavandimwe nanone muri ubwo buryo nibwo bwose abandi bagiye ariko nawe nuko hanyuma babyara abana batanu papa nawe Imana iramuhamagara bamu buzima bubi ubi cyane rimwe na rimwe yaragemba numva nashaka kubivugaho. Abantu benshi bakunda kubona nyine nkunda guseka nkunda kwishima abantu benshi ntibajya bakunda kumbonana agahinda n'Imana nangiriye neza no ku mubiri wanjye ntiwagaragaza umubabaro. Ni umukobwa wacuruje agataro umukobwa wakubiswe ndi umukobwa wambaye ubusa ndi umukobwa ariko nanone Imana yarengeye. Haleluya. Amen. Amen. Imana yarengeye. Ndi umukobwa wariye nabi. Nshobora kuvuga kurya nabi wenda abantu bakumva yuko bakavuga ati buriya wenda yaryaga ibibabi by'amateke. Ntabwo byari uko. Nari ibiryo biboze birimo inyo. Alala. Ariko ndashimira Imana. Imana ishimwe cyane. Itita ku byo umuntu yariye cyangwa yahuye nabyo cyangwa ubuzima yahuyemo nabyo hanyuma ikamuhereza ubuzima. Reka navuga aho ngejeje ndi ntabwo hameze nibura naho narindi. Yego. Bishimemo Imana cyane. Imana yita ku mpfubyi ndi umugabo wo guhamya ibyo ni Imana yita ku batagira shinge na rugero. Yego. Ndi umugabo wo guhamya ibyo ngibyo. Brazil Imana iriho kandi irakora. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ni ibintu biba bitoroshye gusubira mu mateka y'ubuzima wanyuzemo cyane cyane ko ibyinshi tunyura mu mateka twebwe tubihitamo bikabaho gutyo gusa ababyeyi bakagenda abavandimwe ukababura gushaka iruhande rwawe ukababura umuryango ukawushaka ukawubura Imana ikemera ko bibaho unyuruka rya ibyo biryo birimo inyo ugashakisha bikomeza bikanga ariko umugambi w'Imana buryo bugihaye ku buzima bwawe cyane ko Imana itubwira ko izi ibyo yibwiriza tugirira
usa na serero urakuze ukuriye mu nzu y'Imana ariko ukagira urwana n'ubuzima butoroshye cyane ko ukuriye mu nzu y'Imana ntegeza ko ari byinshi utanyuzemo byagushakaga ariko nkayo nk'umukobwa wakuze uri umukobwa mwiza nk'uko abakuriye babona umeze ufite ibibazo byinshi nk'ibyo wakomeje kutubwira ni gute warwanya urugamba rw'abasore cyane ko nabo abakorera satani dore ko muri imbyare imbyare bavanga gukorera satani bo barakorana umwete cyane ko abasore n'abagabo bakorera satani babashyizemo imbaraga cyane ko nabo abakobwa bafite ibibazo wabyitwayemo gute murakoze wenda nashobejwe byose cyane cyane ko nashobejwe byose na Kristo uduha imbaraga cyane cyane ko nyine yita ku batagira shingiye na rugero nakuze nkunda gusenga cyane nshobora kuba mbivuze mu buryo butumvikanye ariko nakuze nkunda gusenga cyane rero natorejwe mu rusengero guhera kuri iyo myaka irindwi kugeza no kuri imyaka aho ngubu mfite nyiri mu itorero rya ADEPR nta na rimwe ndatengwa no muri korari mbaye narahagaritswe no kubera wenda amafaranga uniformo cyangwa ariko ntabwo narimwe kandi koko ibihiga urubyiruko bari byinshi ariko witaka nyina yagiye atubera amaso ntabwo Brezile wenda twabanye ku mudugudu arahantu twabanye ku mudugudu umwe ku rusengero ndo umuntu ukunda gusabana ariko nanone kugira aho kugarukira nari niyizi nari nzi ubuzima nabayemo nari nzi ubuzima ko isaha ku isano no bwaba munsi y'ubwo nahoze ndiwe rero nagomeje guharanira kumva yuko nkwiriye kuba umukobwa wa Kristo nkwiriye kwiha agaciro nabona igihumbi nkakiryamo nakibura kandi nk'uko namenyereye gusenga nkabifata nk'aho ndi mu masengesho nabaye mu buzima bwo gusabana ariko abantu ntababwira ubuzima bwanjye tugabura tugaseka ariko ntababwira ubuzima bwanjye ariko cyane cyane nashobojwe na Kristo pe ntabwo mbirariyeho biroroshye cyane kuba uri akana k'imfubyi katagira shinge na rugero biroroshye cyane kuba wa 2020 nibura nkamara iminsi itatu mpumetseho nkamara iminsi itatu ndimo kurya uko nshaka ndimo kwambara uko nshatse reka nshyireho wenda kano kantu ku mwana wa kavukire nagombaga gukora iby'abandi mbona umwana wakuriye ahantu mbona ibyiza ariko Kristo yagiye anyifatira ubwe mbona iyo mbwiye n'abantu ntabwo kuba umuntu ari imfubyi ariko wamufatirana yego abantu bafatirana impfubyi nagiye kuvuga ijambo ribi ariko Imana izabasure abantu bumva yuko abakobwa bari mu buzima bwo bakumva bashaka kubagira ibikoresho byabo reka mbabwiye ngo Imana izabagenderere byakubaye ibyo ngibyo yes ntabwo byambayeho wenda ngo mvuge ngo ariko hari ibyashatse kuza yes Uwiteka akazagenda bikumira yego yes Imana ishimwe yuko yabaye mu ruhande rwawe kandi ikakubera amaso kugira ngo hatagira ikibi kikubaho ariko kandi mu mikurire yawe byanze bikunze nk'umuntu wacuruje agataro nahise wanyuze muri ubwo buzima bwinshi rimwe na rimwe wenda no ku muntu atinya kuvuga ko umuntu yaba yarabayeho umwana wo mu muhanda ariko burya nabyo hari igihe biba ariko noneho mu gukura kwawe wumva gufite iye ntumbero iye ntego wumva ari hehe wifuza ko Imana ikugeza numvaga nshaka kuba nakuze numva nkunze ibintu byo kuririmba numvaga nshaka kuza umuririmbyi mbivuge muri iki kinyarwanda w'igitangaza umuririmbyi uririmbira Imana akazanavuga n'imirimo y'Imana namye nkunda umuziki muri kamere yanjye ahubwo wenda nuko bitashoboka nari kuzaba mama muzika mama muzika yego ariko nkunda umuziki rero nakuze numva ashaka kuzaba umuririmbyi nakuze n'ubu ngubu kandi mba numva ashaka kuzaba umuririmbyi mba numva ashaka kuzaba
umuntu w'Imana wundo udasanzwe ku rundi rwego kandi kuba ngejeje aha ntekereza ko Imana ibifite muri bije yayo cyangwa muri gahunda yayo Imana ishimwe cyane no gukubana n'abantu neza ndabyibuka ubwo natangiye kuba umuhanzi hari ukuntu umuntu ajya mu itangazamakuru nasohoye indirimbo yitwa igare nasohoye indirimbo yitwa kato ko twatsi nasohoye indirimbo yitwa zakenyereza abami nasohoye ariho ariko nta kindi kintu kiri inyuma ya ariho yego ariko ngo nshobora kuba ngiye gusohora indirimbo ntashatse kuvuga batazanshishura ariko nyuma y'iyo ndirimbo hari ibindi bihamya bifatika noneho naza nkabwira abantu rwose buriya abana b'abakobwa baba barabayeho mu buzima bw'ubupfubyi ubuzima bwo kubura imibereho inshuro nyinshi hari igihe bahura n'inzitizi nyinshi cyambere n'abagabo cyangwa abasore bashaka kubafatirana muri ibyo bibazo bagashaka kubasambanya icya kabiri ubu noneho isi yabaye mbi abapasiteri abakozi b'Imana batandukanye nabo ntago bagitinya gufata abana b'abanyabibazo mu nsengero bakaba babasambanya dufite ingiro nyinshi z'abantu bagiye babikorera ibintu bibabaje cyane rimwe na rimwe umuntu yirinda no kuvuga kugira ngo bitarushaho kugira imbaraga ariko nabyo bibaho ariko kandi none hari n'izindi mbogamizi bahura nazo umwana w'umukobwa yaba yambaye agakoti nk'ako wambaye keza bakavuga bati uyu muntu ko nta mugore ko nta mugabagira akaba nta kazi afite buri uko byagenda kose rira kote yari kuri mu bagabo yitwaye gutya na gutya na gutya kuryo ibigukomeretsa bigenda binyura hano hesha cyatandukanye kuburyo rimwe na rimwe bishobora no kurangira nyine nibyo bakuvugaho ubigiriye micyo kuko hari umuntu nzi wambwiye tari kuko birwa bavuga ngo nkura nirwa nkura mama ntararyamana n'umuntu n'umunsi n'umwe hanyuma rero ikibazo ndi kwibaza ni kingiki uwe nka nice usana se ufite intumbero runaka nta bintu byaba byagiye bikubaho ku buryo nice uciye ahantu bavuga ugende uvuga uti uko biri kose abantu runaka banziho ibi nibi nibi nyamara umutima wanjye uzi neza yuko ndi umwana w'Imana cyangwa wagize amahirwe yo kubaho mu buzima bufite igikundiro mu buzima bwo gukorera Imana gusa nta mbogamizi cyangwa se ibibazo by'amagambo wagihura nabyo ndimo gutekereza ko amagambo atabura rwose pe nubwo nta bivuga ariko amagambo yabaye menshi njyewe nsohora ariho iriya ndirimbo ari instar abantu benshi barimo kuyipostinga ndabyibuka ko nari ndimo gukorera ikiyede kandi mu buryo abantu batazi ahangaha urabeshye pe noneho ushobora kubivuga mu kuvuga ati nibura n'inyuma yaho tuziranye Brazil nibikuraje byose mpora mu itangazamakuru mpora nsohora indirimbo ariko zimwe muri za ndirimbo mubona mba naravunitse nkorera ikiyede kugira ngo zisohoke riri siko ntunguwe nkagenda nkakorera amafaranga yanjye kugira ngo ejo ntazakubwira ngo Brie wampaye amafaranga 5,000 nubwo naba nyashaka bingana gute nta muntu n'umwe nigeze mbwira ati wampaye 5,000 ese wampaye 1,000 Imana yagukoraga ku mutima wenda ukawamamagara ukambwira ati ndumva ushaka kugurira fanta ariko nta na rimwe uzi ikintu cyatumye ni ukugira ngo ejo ntazabibwira runaka ejo noneho nawe akagira ibyo ansaba cyane kandi burya biba bigoye wasabye umuntu 5,000 ejo cyangwa ejo bundi ngo nawe agukubita 10 umusabye 5,000 agukubita 10 ejo nagukubita irindi ejo akakubwira ati icyo tumva se ni iki kandi biragoye nanze umuntu wansuzugura muri ubwo buzima ndabyibuka nkunda gusenga Imana yarambwiye ikambwira ngo nkuhaye igikundiro nkuhaye igitinyiro yego ndashima Imana ko yashyizeho igitinyiro amen nimba habaho umukobwa wagiraga igitinyiro ufite igitinyiro byari njye uzi ko n'abasore batinyaga kontereta bazi yuko ndi umumama urabeshye Imana ikabayobereza mu gutekereza kuri umumama kandi ari ukugira ngo bagutinye ari igi cya gitinyiro ibyo kumbwira rero ngo aba waba warabyitwayemo gute kugira ngo ugure aka gakote nk'aka ngaka reka mbivuge yuko yenda ari ukubera Imana yego ndi umuntu ugerageza gushaka gukora
umva gukora yego kugira ngo ejo hatazagira umuntu usuzugura ngambwe ati urugoroko turwawe ko rucitse enda nko amafaranga ariko nawe umurira iki nawe ubimfashemo ni muri iri kibazo ndabyanga ndagenda ndabirwanya no ku bantu tuziranye bafite n'ubushobozi yo batana binyaka ariko nkumva ejo ntazagenda bakavuga ngo oh nice karaga ko tiyambaye nako twamuguriye yego Imana yagiye ikoresha abapasiteri ndanabashimiye ba Pastor Mutesi Pastor Julienne Kabanda n'abandi bantu bose Imana yagiye ikoresha ikandinda guseba ariko Imana igica kandi kayira ishaka kugira ngo ikurinde gusa ninza hano kwizaburi nzembe nambaye gutya ikote rihenze urukweto ruhenze isaha ihenze kugira ngo hatazagira undi muntu uzatera komantera akavuga tapo ati se kare ase ako namuguriye yego wabivuga yaba ari umumama kandi umumama nubwo yamvuga bingana gute ababyeyi aho muri mwubahwe mbakunda kubi buriya yego Imana rero nuko yagiye ikora ibyo kuvuga mana yanjye nimba habaho umuntu wavuzwe wavuzwe Brezi mbabarira tuzavugane nyuma y'ubukwe mise nanavivuga ariko nyuma y'ubukwe reka tuzagira n'ikiganiro hari ibintu nyine mba ntakavuze kandi nkwiriye kuvuga ariko nabibikiye ikindi gihe cya nyuma y'ubukwe bantu bavuze ibintu byinshi ariko ndashimira Imana ko nyuma y'ibyo bavuze Imana hari icyo yavuze noneho hariyo yabanje nasoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 57 rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare marishimwe ngo kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni umva uko byaba bimeze uko ariko kose arahata ntabwo isoni zizagukora ubuzima bwose waba urimo gucamo uko baba kwita amazina byavuye kurenga kuri nice ahubwo bavuga ya yandi na ya yandi data wowe urimo kunkurikirana data wowe uzi ariko nyuma y'ibyo byose hari iry'Imana yavuze hari ijambo Imana yavuze hari izina Imana yakwise Imana ishimwe Amen Hallelujah Imana ishimwe Amen bantu bavuze uko bashaka bantu banyita uko bashaka ariko byari icyo gihe nari ndi mu simbarenganije ariko bantu b'Imana mujye muvuga ariko nanone mugakabye murakabya cyane kuba ndi kumwe na Brezil ntibisobanuye yuko ndi indayaye mbabare kwa nkuvuze nta na rimwe twize duhura nta na rimwe twize duhagararana ntekereza ko ari nabwo bwa mbere umpamagaye kuri chat yego kuki ariko nibwo bwa mbere tuvuganye namwe bivuze no kuri umupapa yego ntago wendi ntago I'm sorry. Urakunda ngarugero nibyo byiza kubera yuko kurutanga ku bandi byaba bibi cyane ntabwo kuba mpuye na Brezil tukaganira ukadusanga aho turimo kuganirira hatanihisha kuba tuhahuriye hariya ntabwo bisobanura ko tuba dufitanye gahunda kuko icyo ugiye kugenda ukavuga ngo nice ni indaya mama kuba ndi kumwe n'umugabo wawe twari duhuye ntabwo bisobanuye ko ndi indaya aho ntekereza ko harimo no gutesha agaciro umugabo wawe buri cyane rwose kuko iyo mbyumvishe uje ukabimbwira na kwa kubaha nk'umuntu w'umupapa kuvaho Prezi bambwiye ko ni indaya banyise ko ndi indaya bavuze ko ndi umupagani naguye bavuze ibintu byinshi yewe nagombaga kubana nabikora nahawe amafaranga menshi kuba nabikora wenda byo nabasore cyangwa nabagabo cyangwa se abari bo bose yego ariko kuba nabikoze suko nari umukire kandi suko ntari nkeneye amafaranga cyangwa nanjye kuba muri iriya nk'inzu ya ruguru turimo kubona cyangwa nanjye mba mfite konake amplis umwana wakavukire ntakagombye kuba urundi rwego uriho ariko kubera Kristo uri muri njyewe niwe wa wundi wantoje bya bindi navuze ntabwo ibyo yabintoje reka kubona umukobwa amaze igihe runaka ari inkumi ngo wumve yuko yayogoje abagabo hoya Imana irimo kumpana ese utekereza yuko kuba Imana iguhaye umugabo ari igihembo ariko iguhembye
Ntagi guhembye. Uko witwaye neza se. Tukiri mwisi dufasha igihe mu ntambara. Yego yego. Rwose. Nima gufashwa kandi atari atari ibyo byanzanye. Tukiri mwisi dufasha igihe hehe mu ntambara. Ntago kuba Imana iguhaye umugore cyangwa se umugabo ku myaka ya 20 nibisobanuye ko na nahise kwire kumuha umugabo ku myaka ya 18 cyane rwose oya turimo kwitiranya ibintu kandi kuba iguhaye umugabo suko ngewe nakiraniwe suko wakiranutse ahubwo cyo mu bumana bwayo ishimye ko ibikoze uko cyane nyubahira uko nguko ndi kuko nsifite imyaka 25 ntarashaka uko ukaba warashatse ufite imyaka 18 yego waye uje kuvuga ko nagumiwe Imana irimo kumana ese wakubwira cyangwa sagakari cyangwa kubwira hano bavugane n'Imana kugira ngo wumve nimba yarakubwiye ko irimo kumana wabona icyo uvuga abantu baravuga cyane kuba wa mukobwa we wa undi mujya muvuga akejeje iyo myaka 30 irenga ntabwo bivuze yuko wowe wasenze Imana nkuru wakaba arimo gusenga gatoya ntagarimo kuvuga ntagarimo gusenga gatoya ngo tuvuge ati wenda nahise kwako Imana yatinze kunsubiza nasenze gatoya we yasenze gakuru muri ibeshya ntagaruko yego ikindi kandi Imana igiye guhemba nihemba amazu ntabwo Imana ishobora guhemba umugabo cyangwa umugore Imana ntiyaguhembye ahubwo ikintu kizatuma tumenya yuko yaguhembye nuko uzabona ubugingo nuko tuzaturi kumwe mu ijuru yego aho nange nzamanika amaboko mvuga tumva iraguhembye ariko tukiri mwisi umugabo si Imana kuba na isi Imana imaye umugabo si Imana kuba na isi Imana imaye urubyaro abandi bararubuze ntabwo ari ibyo ntabwo ari Imana babyita impamba ni impamba Imana iguha umugisha kandi iyo mpamba yibagije abantu benshi urugendo abantu banayitiranya n'igihembo cy'ijuru Imana iguha umugisha cyane abantu benshi bagiye mu baragiye barahasinziriye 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 barimo kwibagirwa urugendo yego rekera kubwira abantu b'Imana yuko bagomewe yego kuko kugumirwa k'umuntu ntabwo uzi kugarukiye kuri reka kugenda uvuga abantu b'Imana bavuga nawe Imana nawe ejo yagutungurika mugirira neza cyane ushobora no kuba hari umubyeyi nzi aherutse guserereza umu urabizi muri Kigali hari ikintu tubaho mu mazu usanga mu gipangu nyine harimo amazu nk'atanu cyarimwe umubyeyi umwe w'iruhande rwanjye yagiye ku nagiye kumva numva bwiye undi mubyeyi uba mu yindi nzu baratonganya baratongana njara umwe ngo wowe ngo utabyara undi wakombye kuvuga iki umubyeyi arambwiye ati nawe wabyaye ntagarewe wamwihaye umwana nokore igihe kizagera nanjye muwanjye oh numva avuze ikintu gikomeye cyane ndushaho gutinya Imana no kurinda akanwa kanjye kuko yampaye ni nayo yakwimye yego iyanyimye niyo yaguhaye bivuze ngo rero dukwiriye guca bugufi kugira ngo ushake bw'Imana we ku buzima bwacu tubane n'abantu bose reka nkwibarize rero uri hangana kubivuga kuko ni igihe cy'Imana cyo kugira ngo tuvuge imirimo y'Imana hari umutsi wigeze kuba uri hano uri muri konseri wari uri muri korari uko kwiburyo sinzi niba ubyibuka ariko ngiye narabisigaranye cyane sinigeze nanabikubwiraho cyangwa se ngo ngire icyo ko ngewe iyo nzi ko umuntu ari kugeragezwa nirinda kugikina namubwira cyangwa rushaho kumukomeretsa umunsi umwe mu giterane hari ikibazo cyabaye wikubita hasi sinzi niba ubyibuka urabyibuka abantu bagera muri 5 turi hanze baravuga bati uriya mukobwa ni umunyabyaha kugeza ku rwego Imana imusebereje ku ruhimba abantu bose bamureba ndabyumva ndabyuza ndabiteza hasi ibintu bavuze ubu ntibyaba ari ukuri ariko ndo nateza n'abantu se abanyabyaha bose Imana ibahana kuriya ese niba atari ko bose ibahana kuriya Imana yajya guhana umuntu ikamuhana kuriya ngibaza ariko numva sinemeranye nabo ndaceceka nanga no kubikubwira kuko ntacyo byari kukumarira none biriya bintu byakubayeho kuriya ese koko
Imana ntiyaba yaraguhannye wa mugani w'abagenda bavuga yuko Imana yaguhannye nyine ukaba waragumiwe. Urakoze cyane ndabyibuka. Nimba ubyibuka neza nari mushyashya. Nimba ubyibuka neza. Yego. Icya mbere ntago nari menyereye stage yawe. Yego. Ikindi nkunda kuririmba nkahumiriza. Yego. Noneho nararirimbye ndahumiriza ndenga amasikariye niko bitahaza. Yego. Ntago byari igihano. Yego. Ha ndatekereza byaba atari n'ubwo bwa mbere. Ubwo bwa mbere nanjye nagiye mpura n'abandi bantu byagenze. Yego. Kutamenya na teri ukaba wazamuka escalier kumbi hari n'indi. Yego. Noneho kwikubitaho ngaho ukaba wakwikubita hasi. Ntabwo bivuze yuko ari ibyaha by'umuntu, ntibivuze yuko ari ikindi kindi Imana irimo kuguhana. Nkuko nawe ni nkuko umuntu ajya muri dusha akanyera agapfa cyane ibimuhaniye se. Oya, nkuko ushobora kugenda mu nzira nka sitara nkakomereka izo na accident se. Accident rero nisho cyabiteye. Nimba mwarakurikiye neza nta n'ikindi gihe. Yego. Ndabyibuka nari mushyashya byaranasekeje by the way. Numvishije binsekeje ariko narinziko ari wani namu niko akundi ahari ukora ikintu humirije ukumva ko nandi utsahumirije ariko ndabyibuka neza nkunda kuririmba mumiri byampaye n'isomo ni gake cyane nyine hari igihe biza nkahumiriza ariko nkibuka ko naguye mu rusengero nkahita najya nkareba nkahita nangira kuba resikariye ziri aho ngaho nkareba intambwe ntari buze kurenga. Rero ntabwo byari kumana kw'Imana ahubwo ni uko ntarimenyereye podiyumu yaho hanyuma kandi menyereye kuririmba mpumirije iwacu ho ndirimba mpumirije kuko iwacu ho ndahazi cyane. Rero niyo mpamvu yabiteye abo bantu bavuze ntabwo byari ukuri kandi ntabwo Imana yamana kuri kuba wakwikubita mu rusengero icyo si igihano. Yego. Oya ntabwo ari igihano. Yego. Hanyuma amagambo yagiye aba menshi cyane twebwe abanyamakuru rero nibyo nibitugeraho bitari ngombwa yuko tunabyumva ariko tukabyakira kuko niwo muhamagara Imana yaduhaye. Hari abantu bavuze yuko wagumiwe ngo kubera ibyaha byinshi ukora ariko nanone nigeze kubikubwiraho ariko nono ukabikorana n'abakozi b'Imana ati uriya mukobwa ntashobora kuzashaka kubera ibyaha Imana yangurunuka ajya akorana n'abakozi b'Imana. Nayi ibyo bintu wowe byaba byarakugezeho ukabyumva ese niba warabyumvishije wabyakiriye gute nk'umukobwa uririmbira Imana uhora kurimba buri cyumweru batumira mu makonseri menshi ngira ngo abatari bakuzi bagiye kuri YouTube baniko nice usana se uraza gusanga hari ibitanane byinshi wagiye ukora mivuga butumwa byagiye bigera mu bihumbi magana bagiye bakurikirana ivuga butumwa wakoze ibyo bintu niba byarakugezeho wabyakiraga gute kwitwa indaya ariko amplice noneho wowe wabyivugiye ko wavuze yuko noneho bavugaga kuri indaya ariko noneho kuba indaya noneho amplice y'abapasiteri y'abashumba ibyo bintu byakiraga gute. Ibyo bintu byangezeho rimwe rimwe nshaka no gucika intege nagiye nshaka inshuro nyinshi kutazongera kuririmba. Yego. Imana ikambwira ati hoya komeza ukore. Komantari wenda zaburirwa n'abantu benshi umva benshi cyane ndabizi kwirebwa n'abandi bantu wenda baba bashaka gusebya umuntu ariko umuntu wa nyawe yaba ari umupasiteri yaba ari umushumba cyangwa mu rusengero cyangwa no hanze y'urusengero wavuga akavuga yuko njye nawe twaryamanye azatere komantari nzagaruka nawe agarukane tugarukane hanyuma mbwira ukuntu twaryamanye tuvuye no mu rusengero nabo nk'uko babivugaga impamvu babivugaga no mu rusengero ni uko amasaha menshi inshuro nyinshi ubuzima bwanjye bwose buba mu rusengero. Yego. Ntabwo bagombaga kumbwira uriya musinzi cyangwa se uriya muntu reka wenda babandi twita ngo ni abapagani kandi igihe kinini mba ntaribo ntariyo mba ndi mu rusengero nta mupasiteri kugeza ubu ngubu ubwo nicaye ahangaha nashinja icyo kintu. Yego disi. Nta mushumba kugeza ubu ngubu nashinja ayo makosa nta n'umwe ntabwo nigeze nsambana ntabwo ndi indaya nta n'ubwo nzabayo sinzigera mba n'indaya byose byari amagambo kwa kundi satani aza akagusiga amabyi biri muri bibiliya ariko Imana ikaza ikayaguhotororayo ikaguheha ntabwo ndimo kuvuga ikinyarwanda ariko kinanditse muri bibiliya bantu ntibumve yuko nataye umuco
byanditse mu Bibiliya kandi uko ngoko abantu benshi bashatse kuyampamaho rimwe na rimwe akagira nayamfata ariko Imana ikirinda kugira ngo amabyara gufashe tuvugisha ukuri yego ni rya jambo kuko mu Imana izana abantu cyo gituma na mwara ariko hazamo no kumwara ari je yemera yuko na mwara ikanemera ko nakorwa n'isoni atari uko ari kuri umunyabyaha atari uko ikwanze nkuko nagwe mu rusengero atari uko inyanze atari uko n'umunyabyaha atari uko niki ariko rimwe na rimwe hari n'igihe Imana ikora kugira ngo izakore ikindi kintu kizaza cyemeza yego kuba ndi impfubyi ntibivuze ko nakiraniwe yego kuri uriya umuntu ari umukene ntibivuze ko adasenga kuri uriya umuntu ari umukene ntibivuze yuko yakiranutse ntibivuze yuko kandi anasenga kuba na bya bindi na bya bindi ahubwo byose Imana igiye ifatiriza hamwe kugira ngo itureme umutima w'ikizaba hanyuma ubu ni kuri zabo nibura sinza kubura abantu batanu baza gufashwa yego disi akagira ibintu baza bakavuga ati nange ko navuzwe se bingana kuriya ariko nange nkaba naraguye ndashimira Imana yo yonyine yankomereje none nkaba nkiri no muri ADEPR ni nasebeye ni naho Imana igiye kuza nkambara katimba bakagenda bavuga ati burabaye aho gani ya yandirimba yaje burabaye urumva nibikomeye nta nubwo byanyoroheye kubivuga gutya abantu barimo kumva bakumva nyine biroroshye ariko muri cya gihe narindimo hahandi bavugaga Brezil ngo umukobwa ungana kuri buriya azaboneka nzu y'ubukwe izamujyamo ariko wagiye kuri regime papa mama wowe umukobwa rata unduta cyangwa se tungana cyangwa ushobora kuba unduta uzaboneka nzu abantu bavuga ngo ujya kuri regime ngakubwungana gute ntabwo abasore bose bakunda abakobwa batoya ntabwo abasore bose bakunda abakobwa bameze kwa kundi bateye kwa kundi hari n'abandi bakunda bakakubona bakavuga ati akoshye kino kivaje akagikora cyiza ya defo mwebwe mubona akabizo bamukundira yego rwose uri umukobwa munini humura nta kanzu nzabona umutayeri yapima ibipimo nabyo bikanga kumfata se oya rwose rataho muri umukobwa wa Yesu umukobwa mwiza waba uri munini waba uri mutoya uzabona umugabo ugukunda kandi akagukundira uko nguko yego uvuze ko kantu abantu banihangane kubivuga baragiye bavuga ngo umuntu akoresheje imvugo ngo nyandagaze ariko amabyi ni ijambo risanzwe cyane ko ryanditse no muri Bibiliya buri ijambo ryanditse muri Bibiliya nta mpamvu yo kutarivuga buriya kugira ngo wumve neza yuko amabyi atari ijambo ari atari imvugo nyandagazi nuko tuvuge ugiye kuvuga igitsina cy'umugabo cyangwa cy'umugore ntago ajya muri Bibiliya ngo kibonemo kamem ntawe ibyo bigaragaza ko ari imvugo nyandagazi rero abantu wenda bumvisha tuyikoresheje ntibagire y'ikibazo ahubwo bumve ko nubwo bitamenyerewe ariko ari imvugo ikoreshwa noneho rero nice reka nkubaze ikibazo kigira kiti mu myaka yose wamaze wakomeje kutubwira ko abantu bagiye bavuga yuko wagumiwe mu bigaragara nuko nyine babonaga ko igihe cyo gushaka nyine cyawe cyarenze ikindi abantu benshi bakunda kutumenyaho ko badepere ngo dukunda gushaka hakiri kare kandi nabyo biba byiza rimwe na rimwe kuko hari igihe bifasha umuntu kuba hari ibyo yakwirinda iyo bavuga ngo waragumiwe watinze gushaka ese ntabwo ari we waba warabigizemo uruhare ese ubwo kubigiramo uruhare ni imyitwarire icya kabiri ese ubona ari Imana yashimye yuko utinda gushaka icya gatatu ese ubona ari cya kintu Satani yakoze ku mugambi yari afite ku giti cye wowe ubibona gute Brezil ndabizi kuri umukristo wa muntu Artomayo wari impumyi wavuze ari impumyi yego hariya byagenze bite abantu baramubajije bagenda gute babajije Yesu bati se uyu muntu ni ibyaha yakoze cyangwa ni ibyaha by'ababyeyi be nanjye reka nsubize gutya Yesu arabasubiza byari ukugira ngo imirimo y'Imana igaragarire muri njye amen rero ntabwo nari nagumiwe byari igihe cyabyo kubera ko ku bantu twemeranye uko Imana ivuga nari mfite isezerano yego njyewe noneho kubera ko nakunze no gusenga nyine n'umwana mutoya
nari mfite isezerano Imana ajya kimbwira ngo ukore ubukwe bwihuse reka nkavuge nubwo bwose naza ariko reka nkavuge nari nzi ko nazageza imyaka 18 nazarenza imyaka 18 ntarashatse kuko nge navumbukanye igikuriro yego kandi n'igikundiro rero nago nari nzi ko nzageza imyaka mfite imyaka 18 abantu babonaga mfite imyaka 25 yego kero kuntu nagaragaragaho kuntu nabaga meze nyine rero numvaga ko ntazageza imyaka 18 ntarashaka yego 18 irarenga irenze ndavuga ati oh kame makumyabiri ntago nzayirenza iyo ntago yare oya nina yirenze ubwo nyine nzahita nanabivamo njye kwishakira ubuzima kwa kundi nyine wenda barimo kunyumva barumva ibyo mvuze yego 20 burya yaratambotse niho ya ubu ngubu noneho impamvu ndayinjenge ndayizi 24 uziko nayo yatambutse nayo iratambuka noneho tugeze kuri 20 ningahe nayo iratambuka ubwo abantu babageze ngo ngiye kuva nayo iratambuka ariko mu gihe cya nyacyo iki ngiki cyari cyo gihe asengaga Imana ikambwira ngo siwe suwo hazaza umusore umeze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya noneho reka mvuge ka kantu k'abapagani bo mu rusengero uziko no mu rusengero tugira abapagani bo mu rusengero b'abakristo bakumva yuko kugira ngo nge nabo dushakane ariko kantu wazakavuga narashatse ari kugira ngo dukore sex kugira ngo mushakane mugomba kujya muryango urumva nyine twumva netwo reka ibi bintu nzabivuge narashatse ariko burya nange hari umukobwa wanyenze kubera ko ngo tutaryamanye wakagiye ategereza yuko twaryamana ageze arambwira ati ndumva twabireka nyumerwa ibyari byo uzi ko yimbwiye nyuma noneho njye babandi rero babandi mu nshinja naga i Brazil babandi hano bashinja na haba hari impamvu nyinshi zituma umuntu nyine abenga nk'uko abantu babivuga ariko abandi bantu babibona bakaba batamenye ikintu gituma benga yego njyewe ni njye zubaka urugo Brazil muzaza mubyine mushima Imana wenda reka nove ko zari ndaka gift kaza buri nshya reka mite nyine ni bise nanagira ubwenge kugira ngo Imana itazampana mba nisabiye urumva muzamuhari ariko nyuma y'ubukwe urugo n'urw'abantu babiri yego babandi bamwitaga amashyi babandi bageraga gute baravuga ati wa nyuma yaho n'urw'abantu babiri rwose uko niko kuri none tujya gukundana nge nawe ari ibintu tuba twaremeranyije yes kandi hari ikintu cyatumye umukunda cyane rwose Brazil ujya gushaka kuri uyu mukobwa ntabwo wigeze ungisha inama oya kuko icyo wifuza kuza kongera inama nta mpamvu ntabwo ari wowe ni abandi bantu kubera iki wumva yuko nice ngiye kujya gukunda nabanza nkaze nkaguci nkakugishamo inama kandi wowe ujya kubana n'uwo nguwo muri kumwe utaranciyo waretse nkikundira wandetse wigeze unzanira musaza wawe wigeze unzanira umwana wawe ndamwanga ushingira kucyo uvuga yuko njyewe mbenga harimo impamvu nyinshi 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 cyane zagiye zibona yego ubwo nicyo kibazo nange kwita nkubaza kubaza nti gutinda gushaka bavuga urasuko waba waragiye ubenga cyane abasore baje kukurambagiza ikindi utinda gushaka wenda suko ushobora kuba warabuze abakurambagiza ibyo bintu byombi bishobora kubaho abandambagiza bari benshi ugasanga nyiri ufite icyangiro nta umva namye namye nakubeshye namye mfite igikundiro umva namye mfite igikundiro ahubwo kumbwira yuko njyewe natinze nuko nakuze mu itorero reka wenda bigire Kacyiru Meridie kuko gatenga nahabaye imyaka mikeya cyane cyane ko nanahagiye mu gatenga nkuze ntabwo babaza ubuzima bwanjye ntibabazi na Yesu wari bavugaga ibyo batazi reka ndeke kubyita gatenga gusa n'abandi bantu bose wenda gatenga itaza no kunyumva nabi ugasanga ka gift bari kuzanyihera batakamba urumva n'abandi bose namye kuva kuri iyo myaka nakubwiye 18 ndi umuririmbyi mu bana ntera amakorasi amaturo n'iki byose no gushyira n'ijambo ry'Imana ni njye wateraga amakorasi reka mbyite gutya mu bitari iby'ibwibone abantu mujye mwumva neza umuntu nari umustari ku mudugudu wacu yego wa Kacyiru Meridie nari umuntu w'Imana abanzi bagakurikira ukuntu abadeperi bashaka ari batoya bakabona umwaka bampaye urashize undi mwaka bampaye urashize nari umukobwa umeze nk'aho ndi umukobwa w'itorero
ni njyewe wakuburaga ku rusengero nkakoropa nkanagura intebe nakiraga abakozi b'Imana umva ari ku cyumweru ari kwa kabiri nibwo twagiraga amasengesho n'ubu niko bimeze none bakabona umwaka urashize itatu irashize itanu irashize ingahe bakumva yuko nyina rukubengwa ariko ari ukubenga ariko iki cyari cyo gihe kugira ngo nange nubake Imana yari yarampitiyemo yuko uyu mwaka ari wo mwaka ukwiye ari ndimo mfite ivuga ngo birashoboka ndetse na cyane ku mwaka wa mbere wakubera impfabusa ari kuwa kabiri ukakubera izahabu yerere haleluya itimanye umwana wayo nicyica inanira yagucira amarenga hanyuma ndumva ijwi rivuga ngo wizere kandi uhumurehe birashoboka ko uyu myaka yose ya mbere kuri ariko uyu mwaka ukabugiye kumbere izaho n'indi myaka yose ikurikiye amen imana ishimwe cyane genda nihanurira n'ubwo batahanurira kandi akanwa k'umukiranutsi kararema kandi dukwiye kurema ibyiza twatura ibyiza kuri twe kwanoze bakaza ariko twarabanje kwatura ibyiza kuri cyane nzagira urugo rwiza yes wahise abantu bavuga ko na nzubaka rukomeye abantu barimo kumushyigikira imana ibahumugisha amen ko nzabona commentaza abantu bazuri bavuga tumva ubaka neza uri umukobwa mwiza uzavamo n'ikimama cyiza umva cyiza cy'ikibaju Imana iguhe umugisha dufite satani Imana iguhe umugisha hanyuma nice ntabwo nibuze kubura kukubaza abasore mwakundanye bakagenda bava mu buzima bwawe ni nkabanga ugereranyije bon ntabwo nigeze ninjira ku gukundana kenshi wenda reka ndeke kuvuga umubare kugira ngo babandi bataza kubonana none kandi ibyo bavuga aho bahera bavuga aho bahera urakoze ariko ndabyibuka ko hari umusore twakundanye imyaka umwaka urenga hagati y'imyaka 2 cyangwa 3 gutyo twakundanye nyuma yaho tubiza kuba ngombwa ko ari ibyo tutumvikanyeho turarekana yego mutandukanye rero niba atari banga n'icyatumye umureka uburi umuntu mwakundanye umwaka urenga uri umuntu usenga ndabizi ko uri umunyamasengesho uri umuhanuzi w'Imana ukunda gusenga Imana byanze kunda umwamaranye umwaka wose wamaze kubona yuko ari mu cyerekezo cy'ubuzima bwawe ikintu cyatumye uvuga uti ndarekuye niki aha nari nawe ndanamushimira yari umurokore pe ntabwo twapfuye bya bindi abandi dupfa n'abandi yego ahubwo nimba navuga ati wenda twari tukiri bato yasinzi yakundanye n'umukobwa w'inshuti yanjye mu ibanga rikomeye reka rero mbe mbihagarikiye aho ngaho uze kubimenya rero uvuga uti ebana dutandukanye nizera ko bose babana ariko ntabwo nawe babanye ayiwe ariko ntacyo byose ni part of life kandi bijya bibaho cyane kandi Imana impamvu yamuzanye mu buzima bwawe nabyo byari kugira ngo bigufashe kugusunika iminsi yego burangiye numve nuko urukundo rumera buryo nigeze ko nigeze nkunda ko nigeze nkundwa ubundi umukobwa iyo atakunzwe na se cyangwa n'ababyeyi iteka ryose ahorana icyo umutima cy'urukundo urwobo nimba ariko nabyita rw'urukundo iteka ryose abakeneye urukundo ni kwa kundi uburyo ujya ubona abakobwa batwaye inda kwa kundi ujya ubona ukabona umukobwa arimo kwifata ukundi kuntu kudasanzwe ni ukubera ubuzima aba yaranyuzemo ni ukubera ko aba yarabuze rwa rukundo akazajya areba abantu umuntu wese umugabo ndagukunda akumva aramukunda kubera iki ahantu ku mutima we hari icyuho cy'urukundo ntigeze agira ise buryo twebwe urukundo turukura kwa ba data kuri papa noneho abagabo mwebwe murukura kuri mama wanyu yes rero iyo utigeze urubona rwombi rwose urumva hari ahantu tuba dufite hari icyumba kiba kirimo ubusa yes rero iyo utubwiyeho gato kavuga oh ndagukunda twumva yuko twumva natwe tubakeneye gukundwa ese bimera bite niho handa abakobwa bagenda bagwa sinjya ndenganya umukobwa utwaye inda sinjya ndenganya wa mukobwa uri hariya ku muhanda kuko bafite ibikomere akubwiye amateka ye ahubwo bavuga ati mwana ujye umurengera ntabwo ari ngombwa kwihutira rero kuvuga umuntu ngo byagenze gutya na gutya na gutya cyangwa se ameze gutya na gutya nandi kukubwira nti buriya uko biri kose umwana w'umukobwa uba waragize absence y'ababyeyi cyangwa se ubupfubyi afite cya cyuma twoze tuvuga nyine icyumba cy'urukundo rw'ababyeyi rero nubwo icyo cyumba
cyo kirimo ubusa kandi abyo akaba badahari byanze bikunze abakeneye kugira ngo agistoke agishyire mu rukundo rero nta wundi muntu ukwiriye gushya mu rukundo usibye wa muntu bakundana cyangwa se umugabo bazabane iyo rero abaye umugabo gito cyangwa umusore gito birangira amuhemukiye akamuhemukira rimwe na rimwe bikaba byazavamo igikomere cy'imyaka y'ubuzima bwe bwose niyo mpamvu tutagomba kurenganya abantu nk'abo ngabo ariko none ntitwabura kubasaba ngo bajye begera Kristo cyane kugira ngo abayobore mu nzira ikwiriye hanyuma rero nice ndagira ngo utubwire mu rukundo rwawe n'umuntu ntaza ariko ngiye kumenya kano kanya Ozuvuga uti mfite ubukwe hari ibintu nzavuga nyuma y'ubukwe. Uriya musore yaje ate. Hari n'umunyamakuru nawoze mbona wanditse akantu reka nze nkarebe muri telefone ntaza kuyibagirwa. Yanditse akantu avuga ngo kubera ko mfite ibyishimo rero nimo najya gufata telefone nkafata ibuye. Yanditse aravuga ngo kanze ngusomere wumve yaranditse ngo kubitazara ko birimo biratinda yaranditse ngo iyo imana yakwibutse ngo abantu baragupostinga nukuri kw'imana baragupostinga None uri musore mwahuye mute mwamenyanye gute niki cyatumye umwemera umurutisha wawe ndi bose mwagiye mutandukana no gutatubwiye umubare wabo bo ikintu cyatumye umwemera nkanamukunda nkanabyemera nuko yaje mu mugambi w'Imana yaje mu gihe Imana yari imbwiye yuko agiye kuza bizagenda gutya na gutya umva sinavuga detaye cyane cyane none iyo byinjemo no muri ibyo ngibyo arukuna nyine mu nabivuganaho noneho ntago ubukiri wenyine niko akuna nyine noneho muvuga ati noneho turavuga ibi ngibi noneho bundi kera navugaga bya bindi byo nshatse ariko ubu ngubu hari ibyo zangeraho noneho nkavuga ati reka tuzumve ibyo umutwara bivuga ubu ngubu byakaze rero yaje mu gihe Imana yari imbwiye ko agiye kuza aje mbona afite imbuto za Gikristo nashakaga mbona afite urukundo njyewe nifuje namye nifuza guhera kera umva yaje rwose mbona mvuse nkubwiye cyari Imana impaye se hari surprise Imana impaye se byaje gutyo nyine nange ndemera nuko tutangira nyine kubibwira abantu nitorero n'igihugu ejo tuzakimenyesha mwahure mu masengesho oya nago twahure mu masengesho we yarankunze yaramaze imyaka myinshi niko kundi abatipe abasore nako yamvuze mu kinyarwanda cy'ubu bakunda umuntu bakabimarana igihe rero yankunze igihe kinini kuzampamagara telefone yanjye rero ni gake kuyitaba mesaje ni hatari hehe ni hatari igihe cyanyacyo kigeze rero amubwira ijambo umusuzi nari ndagukunda umva ndamubwiye ati aho wabanje kubisengera oya ntago kuko nari narabisengeye kandi uretse kwijijisha nari mfite amakuru ko agiye kuza muri iyo minsi mu gihe cya nyacyo Imana yambwira ngo hagiye kuza abasore babiri uwa mbere siwe uwa kabiri niwe uwa mbere araza mbona ibimenyetso bigaragara yuko atari we atari wa wundi nasabye Imana uwa kabiri rero aza ari uwa nyawe vuga ngo original None se nawe wacishijemo iminsi mike avuga ati nk'icyumweru mbitekerezo nta cyumweru nta minsi kuko igisubizo nari nyifite no kuva na kera umusore wese wazaga nabwo mfite igisubizo hoya cyangwa se yego byo guca ku ruhande nta kongo urumva nyine urabona nambwiye ati tubigerageze uyu mugabo rero hari abantu jyewe ndakuvuga nk'umunyamakuru nyine hano havuze atari ku uyu mugabo nta mugore yarasanzwe afite yarangiza akaba yaragize gutya aka wenda akaba yaragize ibyago byo kubura umudamu akatajya gutya akarambagiza reka suppose wenda ko yaba namufite cyangwa yaramwigeze ariko urukundo ntirurebe ibyo ngibyo yes rero reka mane impungenge abakunzi ba Zaburi abakunzi ba Nice
abakristo muri rusange ni umusore umusore utarigeze ashaka mani hembane utarigeze nabya mani hembane navuga akaba kawonye mana na no uruhimbiro giye kumva abapasteri mwe mutuziranye abashumba mwe mwe mutuziranye muntumire nyuma nambayiribaya ngondiribaya inzovuga imana umva yes hanyuma rero mumare kwemeranya ko mugiye gukundana murakundanye igihe runaka munafata icyemezo cyo kuvuga ngo tujye kubyereka inshuti n'imiryango ndetse n'itorero tubarizwamo uyu munsi wa none ni ibintu byagiye hanze yuko nice ubungubu yafashe icyemezo nakuka afite gahunda y'ubukwe ubukwe buteguye gute kugira ngo abantu badukurikiye bamenye ngo nice wategereje imana wizeye imana wihanganiye ibimugerageza imana igiye kumukura ku musozi w'ubukobwa murakoze cyane mfite mariage mu kwa 10 ku itariki 22 z'ukwa 10 ndatumira buri muntu wari we wese azazo ariho ko imana ikorera ubukwe impfubyi basi Impamvu buriya nuko aba abantu bakunda Imana bakijijwe neza ntago akunda kujya hagaragarira abandi bakobwa bari hari inyigisho meruze kumva yo mudamu yigisha avuga ngo abaslay queen basigaye nyine basigaye bashakira abakiriya kuri za Instagram na za kizose abana babo barakore ntago bajyaho hose bafite ahantu bitimye bera mu gikari ku buryo nyine iyo baye maso niho ujya kubakura warasenze nyine oya afite umudamu mwiza imana ishimwe afite umudamu mwiza aba ADPR harimo abakobwa beza n'abasore mureke kujya handi handi ubuse kore wari usigaye ubundi harundi mukobwa uzajya umva barimo bazanshake ate bazanshake hanyuma turimo tugana ku musozo rero ndagira ngo tubwire nice ubukwe bwawe buzabera hehe kugira ngo n'umuntu uri bu planning kuzaboneka ari ahantu amenye aho azatahuka ese umva bari nka go invitation basiga ukayisomera bakunda ha kibazo hanyuma kima tuzanira invitation uyu nguyu ni nice usana se afite indirimbo nyinshi cyane ngira ngo ntabwo ari umwanya wo kuvuga ku muhamagaro we cyane ariko afite YouTube channel yitwa Nice Usana se afite indirimbo nyinshi ariko zimwe muri zo harimo yitwa ariho ni indirimbo ifite yasuwe n'abantu benshi cyane agera mu 200,000 hano atari 300,000 hakaba ntagare hakaba n'izindi nyinshi cyane ku buryo mu gihe turaba tumaze gukora ikiganiro waza kunyarukira kuri YouTube channel ye
ukanika nice usanese hanyuma ukarebaho ibihangano n'uburyo Imana yagiye mukoresha mu buryo butandukanye nabyo biraho byiza usize ukandenze subscribe kugira ngo muzajye mubana mu murimo w'Imana agenda kure. Reka usome ino invitation iravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere muri Luka ibice cya mbere murongo wa 37 umuryango wa mutabaruka amani uhagarariwe na Pastor Ndahunga Jean Damascene nuwa niyibizi Celestin ishime ko tubera mu bukwe bw'abana babo usana se nice na ntakiruta Imana Polycarpe uzaba ku itariki 22 z'ukwa 10 mwaka wa 2022 saa 3 gusaba no gukwa I Kigali ahitwa kuri Diplomat Hotel ni muri Kimihurura hanyuma saa 8 tuzasezerana imbere y'Imana kuri ADPR Kicukiro Sheri nahangaha rwose hano hafi Sonative nyuma y'iyo mihango abatumiwe bazakirirwa muri Kigali Diplomat Hotel n'ubundi ni Kimihurura baravuze bati kwifatanya natwe ni umugisha ukomeye cyane kuri twebwe hanyuma umuntu ushaka kumenya ubusobanuro bwimbitse cyangwa se kubatwerera yahamagara ino nimero ya usana senice iherwa na kangahe na 25 ni 0787 96 8 5 amazina ni usanice usa nase nice usa nice nase yes akambitasyo sinzi niba kandi zeze na ryanje nakandi zeze na ryanje okay kanga twari gutya hanyuma turabatumiye rwose muzaze kure uburyo Imana ugigira neza abantu bavuzwe abana b'imfubyi batagira shinge na rugero abantu bakoreye Imana abantu bategereje Imana abantu bavuzwe amagambo menshi cyane Imana ikirengagiza ibyo byose ikaza kubashyigikira nice mbere ko dusoza rero n'icyo wabwira abantu badukurikiye cyane cyane abantu bakubonye ari ubwa mbere bakumva baragukunze cyane ku gikundiro cy'Imana ntago kigiye kukuvaho ko vubonye umusore n'ubundi kizakomeza kigendana nawe murakoze cyane ndabanza nshimira wo Brazil ndashimira Zaulisha ndashimira abakunzi bayo oya nabanzi babo bafite nagiye kuvuga ngo ndabashimira nabo barahari nabo bubahwe rero nabo bubahwe ndashimira madamu wawe ndashimira ababyeyi banjye abahagarariye nyine abo babyeyi ndashimira umuryango wanjye ndashimira abantu bose bambwira ko bankunda ndashimira abantu bose bagiye kunshyigikira mvuga ngo munshyigikire umurimo w'Imana ubu nibwo itangiye umurimo w'Imana ubu ngubu nibwo utangiye ubundi navugaga Imana ntafite ibihamya none ngiye kuvuga Imana mfite ubuhamya rero ndabasaba kugira ngo munshyigikire mube hafi mu bukwe bwanjye mumbe hafi Imana ibahe umugisha cyane mugeho nk'uko Brazil yabivuze kuri channel yanjye nkwiriye gusohora indirimbo nyinshi nkubiriya mfite video ebyiri zonyine audio umva nkwiriye gusohora izindi ndirimbo nshyashya nkwiriye gusohora video nshyashya mu kwa 12 nkwiriye gukoramo nka konseri nkavuga imirimo y'Imana zaburi zabi hari mu bukwe bwanjye zaburi zabi hari muri konseri yego Imana ibaho umugisha mwinshi cyane reka mbabwire ngo ndabakunda kandi n'umugabo wanjye ugiye kuba umugabo wanjye nawe arabakunda yambwiye ngo nze kubasuhuza we yari ari mu kazi birumvikana ni nanjye muhanzi ariko yambwiye ngo arabakunda cyane yabyishimiye yansengeye no mu rugo bansengeye barabakunda Imana ibahe umugisha urakoze cyane nice twishimiye natwe kukwakira kuri zabo nishya kuzuje kuvuga imirimo y'Imana kuvuga ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe kandi uracyari igishoro cy'Imana n'ubundi hari Imana igiye kukubakira urugo irashaka ko n'ubundi uzakomeza kwikorera neza kugira ngo ube uw'umumaro mu gihe gisa nk'iki ngiki ndajya ngo tukwemerere usengere abantu b'Imana aho uvuye hari abandi bakobwa basigaye kandi barimo barasaba imbaraga z'Imana kugira ngo ibashoboze barimo barasenga Imana ngo ibahe icyerekezo hari umuntu twaganiriye mu kanya kashize atubwira uburyo yagize ibyago byo gushaka nabi bitewe n'uko atabaye maso ngo abanze asengere urugo agiye kubaka rero ndagira ngo basengere Imana kugira ngo ibagire neza hanyuma mbere kusenga abakunzi bazabona ishya ndumva nifuza ko twashyigikira umukobwa wa Yesu
kuri wowe umva wifuza kumushyikira rwose kandi hari abantu b'Imana Imana yagikorera ubukwe murabizi neza yuko mwagiye mutegereza gukora ku Imana ukabona Imana nyuzana mutatekerezaga bivuze ngo na nice Imana yamukorera ibitangaza binyuze muri wowe atabitekerezaga hanyuma ukamutwera akazakora ubukwe bwiza Imana ikazamunezeza binyuze kuri wowe kandi ndabizi neza yuko ntago Imana yakwemera yuko Imana ntago yabona nejeje umuntu utanakuzi ngo wowe uzabare kukunezeza. Yesu aba mugisha rero ko mugiye kubikorana ubugwa neza kandi abayogo n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Nice. Ni karibu ni sengesho. Akoze cyane. Mana yacu, mana yo kwizerwa, mana y'ubuntu bwinshi. Uri data wa twese, uri Imana idukunda, utwitaho, wuzuye ubuntu bwinshi, gukora kwawe kurahambaye, uwavuga imirimo n'ibitangaza ukora. Uwavuga ubwiza bwawe ntibwacya ntibwakwira umuririmbyi yaririmbye yuze umwuka wawe aravuga ngo barimo kuvuga urukundo rwawe ngo ibyatsi ngo bikaba ngo ducume tw'abanditsi ngo inzuzi zikaba impapuro abantu bakaza bavuga urukundo rwawe ngo bwakwira ngo ntibyibabimara ntibyashiraho umva bagomeza bavuga urukundo rwawe singe abakobwa bagenzi banjye bari inyuma yanjye abavugwa birenze abavuzwe abazavugwa abatari bashaka kugira ngo ukore ibitangaza nabo bazahamye kuri Imana yubaka urugo kandi rugakomera mu izina rya Yesu Kristo abakobwa ndabasenge ubahe kwihangana ubahe gutegereza ubabere maso ubarwanire intambara yaba izo bazi n'izo batazi mu izina rya Yesu nirukanye icyangiro kuri bo katika jina rya Yesu nirukanye gukora kose k'umwanzi ku buzima bwabo mu izina rya Yesu uzabakora imirimo n'ibitangaza nanjye nzumva inkuru nziza yuko kunabaye uko wantabaye ariko nuko ugiye gutabara abandi bene data babakobwa aba mama rero bafite ingo zitari nziza abo nabo bagenderere wubake ingo zabo kuko nzi kushoye byose nanjye rero gomeza ungirire neza zaburi cha ndabasengye abakunzi bazabunisha kugira ngo bagire neza umve gusenga ko umve kwinginga kwabo abadafite ubahe ibyifuzo n'ibyinshi ariko nzi ko urebera hose cyarimwe kandi usubiza nk'Imana zaburi abakunzi bazaburi bose ukora imirimo n'ibitangaza urema amashimwe Brazil muremera amashimwe urema ibimukwiriye ureme mwami ibimusese uko bwije nuko bukeye ngaro rero ko imirimo n'ibitangaza reka kino kiganiro kizagira icyo gikora mu mitima y'abantu reka kino kiganiro ugende ufungure twirukanye imbaraga mbi z'umwijima mu izina rya Yesu bwiza bw'Imana bube kuri urakoze rero tuvuze bikeya byinshi biduhane n'abera bose kandi mbyambaje mbyizeye kandi mbisenze niyo mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen.